nous vous tangons ça, nous avons beaucoup de bouga, nous avons dit l'Octave de la Cadé, nous avons dit l'Octave de la Catabo, rue de Sèvres catholique, et d'Amour. La vendée, pour le gros, c'est une vidéo qui est de l'Octave de la Cadé, nous avons dit l'Octave de la Cadé, nous avons dit l'Octave de la Cadé, imbuto dusigiye ndetse n'imyanzuro izakomeza gushyirwa mu bikorwa ubu no mu gihe iri imbere ntabwo twasoza kwita ku muryango ngo ni uko umwaka wari wabuhariwe urangiye ahubwo tuzarushaho gusigasira umuryango tumurikiwe n'ubunararibonye bushya bwungutse muri uyu mwaka kandi gushyira mu bikorwa imyanzuro twatangarije dusoje umwaka w'ubutumwa twinjiye ku mugaragaro umwaka mushya ubutumwa 2024-2025 umwaka mushya uzibanda kuki insanganyamatsiko yabo ni iyihe dushingiye ko kiliziya mu rwanda iri muri yubile y'imburirane y'imyaka 2025 yezu kirisitu yigize umuntu n'iyi myaka 125 iyo nkuru nziza igeze iwacu mu rwanda dushingiye kandi ko urwego rwo guhimbaza imyumvire diyosezi yacu izahimbarizwaho mu myaka utaha yumvire y'ubusaserdoti mu rwanda tubikesha kuba ari hano iwacu hakuriwe bwa mbere igitambo cya misa ubutaka bw'u rwanda dushingiye isaruzi iri hagati y'isakamento ry'ukarisitiya n'isakamento ry'ubusaserdoti nyuma yo gushishoza ibi byose umushumba wa diyosezi yabyonye ko umwaka w'ubutumwa 2024-2025 watangiranye n'ukwezi kwa museri ari umwaka w'ubusaserdoti n'ukarisitiya insanganyamatsiko y'uyu mwaka w'ubutumwa w'ubusaserdoti n'ukarisitiya ikaba igira iti turangamire yesu umusaserdoti mukuru mu isakaramentu y'ukarisitiya ndagira ngo mwihangane dusubiremo tunabifate turangamire yesu umusaserdoti mukuru mu bisubiremo byose turangamire yesu umusaserdoti mukuru uyu mwaka rero uzarangwa ibikorwa byinshi binyuranye itewe n'ibikorwa byuzuye iri muri ya siporo ndende nyine mbere yuko ariyo basosorera kandi ariko tugenda kuyiboza neza mu nama tuzakora vuba aha ngaha izahuza abapadiri bakuru amaparasi yose ndetse n'izahuza abagize inama nteguramusiyo ya diyosezi cyakora neza ibikorwa bikuru bizaranga uyu mwaka birazwi igisigaye ni ukungurana ibitekerezo ku buryo ukugitegura neza ni ukubihoza no kubihimbaza ibyo bikorwa ni bikurikije icya mbere hari ukuzitabira ikoraniro ry'igihugu ry'ukarisitiya rizabera muri diyosezi ya butare mu kwezi kwa 12 guhera tariki ya 4 kugeza tariki ya 8 tuzagerageza gukora ibishoboka byose kugira ngo diyosezi yacu izahagararirwe mu buryo buhagije kandi n'abasaba bahuguye muri diyosezi bazifatikanye n'abandi mu isengesho muri iyo minsi yose bari hano igikorwa cya kabiri ni ihuriro ry'ukarisitiya muri paruwasi zose za diyosezi ya cyangugu iryo huriro tuzarikora mu ntangiriro y'ukwezi kwa gatatu 2025 muri wikendi
Amina.